Haleluya. Turanezerewe kandi dushimye Imana uko Imana ikitwemereye kandi ikiturinze ikiduhagaritse tugiye humeka umwuka w'abazima. Izina ry'Imana yacu nirihabwe icyubahiro. Umugoroba wa none twongeye gushima Imana kuko mbere yayo akiboneka ubwoko bwayo butaramye kandi buzirikana kugira neza kwiyera. Dushimye Imana kuko Imana ikomeje kutwimana muri byinshi biba bihiga ubugingo ndetse n'imibiri. Uwiteka akaturinda tudakwiriye. Haleluya. Ni ubuntu bwinshi bugeretse ku bundi, kuko abakomeye, abafite ubutunzi bugaragara mu buryo bw'umubiri bashyiraho abarinzi kugira ngo babarindire ibyaha, ariko twebwe turindirwa n'Imana ku buntu. Haleluya. Ariko ubwo burinzi abantu benshi barabukereza bakavuga neza yuko ari imbaraga zabo, ariko yabamenyaga agaciro k'umuntu ubarinda. Yesu natubwire neza. Kuva mu itangiriro kugera mu byahishuwe, uko Imana yari n'uyu munsi niko ikiri, kandi uko yabanye n'abatubanjirije natwe iracyabanye natwe. Haleluya. Nubwo ibyago n'amakuba n'intambara bitabura kuza, ariko Uwiteka dukiza muri byose. Haleluya. Kandi ijambo ryarambwiye ngo ibigeragezo ngo ni agasabune ngo umukwe akarabisha amaga y'umugeni we, ngo kandi zahabu kugira ngo ibe zahabu nziza ngo nuko icishwa mu muriro, ngo hanyuma ngo inkamba zose zikayivamo. Haleluya. Kugira ngo umugenzi ufite kwizera uri mu nzira yo gukiranuka, kugira ngo agaragare neza yuko akiranuka, kugira ngo agaragare neza yuko ibyo arimo abirimo neza, nuko aca mu ntambara agakomeza agakizwa. Yesu natubwire neza. Yobu nawe yaciye mu ntambara n'ibigeragezo. Biriya bigeragezo byamugezeho kuko Satani yari yamubonye yuko atekereza neza mu buryo bwiwe, abona yuko impamvu yubaha Imana Yobu ari ukubera ibintu byinshi. Yesu natubwire neza. Kuko yari yarabihawe, maze Imana kuko yamwitegerezaga neza ikabona yuko ari ku kigero gikwiriye, yamaze kumera nk'icyasukwa ku gicaniro, akabona neza yuko igituma yizera Imana atari ukubera ibintu n'abantu benshi, aravuga ati ndamuguhaye, ariko ubugingo bwe ndabukwiye. Yesu natubwire neza. Nawe ibintu byose byadushiraho dukwiye gukomeza tugakizwa. Naho twabura ibyo kurya tukabura ibyo kwambara, turasabwa gukomeza tugakizwa, kubera yuko agakiza twasigiwe, agakiza twahawe k'umwimerere, ntabwo kagomba kugajuka kubera ko twaciye mu ntambara. Haleluya. Turasabwa kugira ngo tugere ku kigero gikwiriye, tugume ku munzani, kandi umunzani ibiro bikomeze bigire bite bishyike. Nta mpamvu yo kugira ngo niduhura n'ibigeragezo twitotombe. Iyo witotombye umunzani uramanuka. Tugomba gukomera tukizera. Haleluya. Tukizera tugashyikira ku byo Kristo aduteganirije imbere. Yesu natubwire neza. Kandi ngo icyatumye abatubanjirije ziriya ntumwa zitigeze zihanga amaso ku by'isi, zitigire zihanga amaso ngo zubake umudugudu, ahubwo zikabamba amahema nka Aburahamu. Aburahamu ntabwo yigeze yubaka, kubera ko yatekerezaga yuko ari umushyitsi n'umwimukira. Aravuga ati ariko sinshobora gufata gakondo muri ino si, ahubwo ngomba kubamba ihema, kubera ko yahoraga yiteguye, avuga ngo ariko niteguye kumvira Imana. Haleluya. Niteguye kumvira umamagara, kuko ngo ntabwo yari
yari yifiteho kwigenga, ahubwo yagengwaga n'Imana. Yesu natugire neza. Natwe rero ntabwo dukwiye kwiyobora, dukwiye kuyoborwa na Mwuka Wera mu rugendo, dukwiye kuyoborwa na Mwuka Wera mu iyi nzira. Kandi Umwuka Wera niwe udufasha, niwe udushoboza iyo tutakifasha. Yesu natugire neza. Mwuka Wera impamvu twamuhawe nuko hari ibyo tutashoboraga kwishoboza. Petero atarahabwa Umwuka Wera yihakanye Kristo inshuro 3, kandi yarasezeranyije Kristo ati, databuja, njyewe niteguye gupfana nawe. Ariko kuko atarahabwa Umwuka Wera yaramwihakanye. Ariko kuko Kristo rero mwitangirira akamenya no mwihereze, yaramubwiye ngo Petero, numara gukomeza ukomeze na bene so. Dukwiye rero gukomera tugakomeza n'abandi. Ntabwo dukwiye gutendebuka ngo ducike intege ngo nitugeraho barira turire. Oya, twebwe dukwiye gushikama tugakomera tugakomeza n'abandi, kubera yuko hari icyo twarushize abandi kumenya. Bene data bavandimwe, dukwiye kugira itandukaniro. Twageraho bari kuvuga bafite amaganya, bari muri za mvugo z'ab'isi, tukababwira yuko hari umwami n'umukiza ari we Yesu Kristo. Haleluya. Kandi yaje kuruhura abababaye, abafite ibibazo, abafite ibyago, abafite amakuba, ko ari uruhura ukuraho ibyo byose. Haleluya. Kandi naho bitavaho atanga amahoro yo mu mutima. Yesu natugabira amahoro yo mu mutima, niyo ashobora gutuma umuntu yihangana agasenga afite ibikomere, ariko agakomeza agasenga, akizera afite intambara, ariko agakomeza akizera. Akaba ari ku musozi w'ibigeragezo, kwangwa no gutukwa n'uwizana no kwambara ubusa n'uw'amagambo, ariko agakomeza agakizwa, kubera yuko yamaze gusogongera kuri Kristo. Kuko Kristo we yavaga mu ijuru agiye yiyemeje kuvumbura kiriya gitabo gifatanije ibyago n'ibimenyetso, ntabwo yigeze acika intege. Kandi yabwiye abazamwizera bose arabwira ngo, ni jyewe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ushobora kujya kwa Data atari jyewe umujyanye. Ngo kandi murasaba kunyura mu nzira nyuze. Yesu natugereza. Yesu muri rosi ntabwo yigize agira umunezero. Abo yakirije abarwayi nibo babaye mbere bamucira amacandwe, abo yahagije abahereza ibyo kurya nibo bamukubise bamuzunguriza n'imitwe. Bene data bavandimwe, nta rukundo dufitanye n'ab'isi. Uko ab'isi banze Kristo ari umukiza, yarabahagije biriya byose yarabakorera bitangaza, we baragukunda gute wari wahaza abantu bangana iki? Ese wari wasengera n'umuntu warwaye umutwe agahaguruka akagenda? Ese wari wahagarara ku musozi ukavuga ngo Mana ashingiye kuri ibi ngibi byabaye k'uyu musozi, ukagira agahinda kuko gutuke izina ry'Imana yacu, ukavuga ngo rero shingiye kuri iki ndashaka ko bano bantu bamenya ko ari wowe mwami wavuze? Ariko abantu ntabwo twari twagera kuri cya kigero cyo kugira ngo tubwire, dutegeke, kugira ngo abantu bose bamenye yuko tugendana na Kristo. Haleluya. Kandi dufite ijambo ry'Imana ngo dufite ubutunzi mu nzabya zibumba. Izo nzabya rero zirarizwe, ariko zirizwe na nyiri ijambo, kandi natwe tukagiramo uruhare kugira ngo tuzirinde. Amina. Urwabya rw'ibumba ni wowe ni jyewe, kubera ko turi ibibumbano by'Uwiteka, kandi ikibumbano ntabwo kiburana n'ukibumba. Haleluya. Kandi umubumbyi ngo iyo abumbye ikintu, ikibindi cyangwa ikibumbano, yamara kugisoza akabona neza yuko kitamushimishije, arongera akakimena, ashobora kukimena akongera akacyubaka cyangwa ntacyubake,
kubera ko Uwiteka ni umusaruzi. Haleluya. Kandi asarura ibyeze n'ibiteze. Ashobora gusarura ibyari ibishyitsi abagenzi basitaragaho, kubera yuko hari abantu babaye imyugariro banze kwinjira ndetse babuza n'abandi kwinjira. Uwiteka natugire neza. Dukwiriye kuba maso tukagira urwego turengaho kugira ngo tugere ikirenge mu cy'abatubanjirije. Yesu natugire neza. Iki kivi turi gusubukura ntabwo ari icyacu, ntabwo ari twebwe twagitangije. Hari abatangabuhamya dufite ba Mose, dufite ba Aburahamu, dufite ba Petero, ba Stefano, dufite ba Yohana. Njya ntekereza muri ino minsi, ese nka Petero, ba Stefano baramutse baje muri ino minsi bagasanga aho turi, ntabwo batumerera nabi, ntibadukubita. Abantu b'abanyabwoba ntabwo bateze kugenda iyi nzira kuko ntabwo bazagera iyo bajya. Abanyabwoba niyo bumvise isega iziritse baravuga ngo ni intare, bakabivamo bagaca inyuma. Iyo sega iziritse ndayegeranye na wa muntu ukuvuga ngo ariko runaka ngo nubwo yamusenga ariko ntakijijwe. Banza uvuge se ari kubera iki bavuga ibyo ngibyo. Genda nkunda kuvuga nkavuga ariko niba mbaye ku musozi ukwezi ibyumweru bibiri bamvuge kubera iki ariko batavuga. Ese ntabwo bambona ibyo nkora? Ntibambona kubera iki batambona ngo bamvuge? Menye se koko ndi ku kihe kigero? Ese nibamvuga mvuge ngo ese ibyo bamvuga ni ukuri? Ese niba bambeshyera ndakurikiye bambeshyera. Ijambo ry'Imana ngo niba kuvuga bakubeshyera uzishime witere hejuru. Haleluya. Ngo kuko ingororano zanyu ngo ari nyinshi mu bwami bwo mu ijuru. Yesu natugire neza. Ariko niba kuvuga iby'ukuri uvuye ngo noneho Mana ongera unsubize kugira rukwiriye rw'intwa n'abaharuzi. Kubera yuko ni igihe cyo kugira ngo turusheho gusingira icyo Kristo aduteganirije. Kandi turi imidugudu yubatse ku mpinga y'umusozi, ya misozi ntabwo umudugudu ubasha kwihisha hoya. Ntabwo wabasha kwihisha. Ibyo ukora byose bigomba gushyirwa ku gipimo, bikorera habona. Kubera yuko hari umusozi wamaze kuvaho hari nawo wagiye. Haleluya. Ukimara guhamagara nk'uko Imana ihamagara Aburahamu mu Itangiriro rya 12, Imana ihamagara Aburahamu ngo yewe Aburahamu we gova mu nzu yo kwa Sotera uve muri Uriya w'Abakaludaya ngo ujye mu gihugu nzakwereka. Yesu natugereza. Amen. Aho niho wahise ugira. Ukimara kuvayo wagombye kwitandukanya n'abandi bose, kubera ko Imana yarakurebye kubona uruw'umumaro, ibona ko ukwiriye gukora mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye. Niyo mpamvu rero bagomba kukugenzura, nanjye bakangenzura. Kandi muri uko kutugenzura tugomba guharanira kudatukisha izina ry'Imana yacu. Haleluya. Kubera yuko impamvu baduhozaho ijisho ni uko hari ibyo tudakora bo bakora. Dukwiriye kuba maso tugasenga ndetse tukitandukanya. Yesu natugire neza. Reka dusome ijambo ry'Imana riboneka muri Matayo igice cya 13. Matayo igice cya 13 umurongo wa 29 kugera ku murongo wa 30. Nawe ati oya, ahari nimurandura urukungu murarurandurana n'amasaka, mureke bikurane byombi bigeze igihe cyo gusarurwa. Mwisarura nzabwira abasaruzi nti mubanze muteranye urukungu muruhambire imitwaro murutwike, maze amasaka muyahunike mu kigega cyanjye. Izina ry'Imana yacu nirahabwe icyubahiro. Amina. Amina. Haleluya. Iri jambo niryo ryahishuwe kera
ryerekana neza yuko mu gihe kizaza ibintu bizivanga. Ahangaha iyo mageze nkunda kuvuga ngo igihe abanyerondo bazaba bivanze n'ibisambo, kandi abantu bose bambaye umwambaro umwe, inifomo ni zimwe, ibitabo ni bimwe, inkoni ni zimwe, ingofero ni zimwe, n'ingendo ni imwe. Hanyuma usanga ugirirwa ihishurirwa ryo kuvuga ngo ariko hariya hari nk'umujura, muri ziriya ntama harimo ihene. Aza yavuga ati nimureke zose zijye ku iriba, zose nimuzireke zinywe, ngo ariko umutahisi nyir'umurimo nyir'umukumbi ngo naza niwe uzirobanurira. Haleluya. Muri ibi byaririmba ngo bareke bagende ikivunge, ngo nibagera kuri Yorodani hazamuka intwari gusa. Haleluya. Ngo kandi igituma umucyo ukiri mu isi ngo nuko itorero rikiri mu isi. Haleluya. Mu munsi itorero ryavuye mu isi, munsi itorero rizaba ryazamutse, isi izacura umwijima. Haleluya. Iyi munsi itorero ryavuye mu isi, izi ntambara mubona mukavuga ngo byacitse, uburwayi mubona mukavuga ngo bwacitse, bizikuba kenshi cyane, kubera yuko abantu bazaryana bazamarana, kubera yuko itorero, kubera yuko umucyo uza wavuye mu isi. Yesu natugire neza. Nimureke rero dukorere Imana, tube maso, tubwirize ubutumwa bwiza bwo kugaruka kwa Yesu Kristo, kuko Kristo yenda kuza gucyura itorero. Haleluya. Amasaka n'urukungu bibaye byinshi, abitwa ko ari abahanuzi n'ababwiriza ubutumwa bwiza babaye benshi, ariko muri abo babwiriza ubutumwa bose ntabwo ari uko inzira ari imwe ibajyana mu bwami bwo mu ijuru, kuko ijambo ry'Imana ribwira neza yuko mu guhamagara kwa Aburahamu, Aburahamu yarahamagawe yumva ijwi wenyine, ko yagombaga kugendana n'umugore we Sarayi, ngo ariko Loti nawe ngo aravuga ngo reka tugendane. Yesu natubwire neza. Ngo maze Loti yamugenda mu nyuma, bageze mu nzira ariho hantu abashumba bagiranye ibibazo n'amakimbirane. Impamvu uri muri rugendo haza nk'amakimbirane mu baririmbyi mu nyamasengesho, mu babwiriza butumwa bakaza ngo nuko hari abantu bumvise ijwi abandi ntibaryumve bakagendana. Aho rero nimureke bose bagende ikivunge, nimureke amasaka kuba ari n'urukungu, ariko umusaruzi naza aje guhemba, aje kurobanura, azabwira abasaruzi ngo yemwe mwabasaruzi mwe, mubanze murobanure mu rukungu, nimumara kurobanura ngo muruhambire imitwaro, ngo maze rutwikwe. Yesu natugire neza. Buri muntu wese akwiye guharanira kugira ngo asage iburyo bw'Imana, azajya hahandi abantu bazahabwa ingororano nziza. Yesu natugire neza. Muri ibi byaririmba ati ingororano ngo zabihanganye n'ukuri zirahari. Yesu ati ingororano z'abategereje bihanganye, ingororano z'abari maso, ingororano z'abasenga by'ukuri, ingororano z'abakizwa by'ukuri, ingororano z'abihanganiye imibabaro n'imihati y'iyi si, ingororano z'abihanganye kuvugwa, ingororano z'abihanganiye kuba ku karago, ni ukuri zirahari. Haleluya. Hahirwa uwihangana akageza imperuka, uwo ni uzambikwa ikamba ry'ubugingo, igihe Imana yasezeranije abayikunda. Haleluya. Mureke dukomeze kandi tuzahabwa ingororano z'ubutsinzi, tuzahabwa ingororano kandi tuzaririmbirwa ya ndirimbo ya Mose. Haleluya. Ndetse ngo tuzambikwa ikamba ry'ubugingo. Haleluya. Ibyo tutabonye muri Rosiga, utabonye muri rugendo, nimureke twihangane, tugume ku birindiro, tugume ku gicaniro tugeze gitondo. Yesu natugire neza. Ngo icyo gihe umusaruzi naza, uko yabwiye abasaruzi bari bari mu kubagara, babwira ati oya, nimubagare byose, nimubagare, nimuhire,
nimushyiraho ifumbire, nimukuremo uruteja, ariko mu gusarura niho byose bizatandukanyira. Yesu natuye neza. Mu gusarura niho hazaba mu itandukaniro. Ijambo ry'Imana rimanukira twebwe twese, ubuhanuzi bukamanukira muri twebwe twese. Mwuka Wera akagira hano abashekera kandi ati mwana wanjye mbahereje umugisha, natwe tukavuga ngo na amina. Ariko se mu mitima yacu koko tuba duhamanya na Mwuka Wera? Ijambo ry'Imana burya rimanutse rimbwira ngo muhawe umugisha mwese nababonye. Yewe bitanekereza n'umutima nkabanditse koko uko naje ibyo ngabaze nk'iminsi, uko nabwiye Imana koko nanjye umugisha ndawubonye. Icyaba buri muntu wese yaba agiye gushyikirana n'Imana, aho ari kugenda mu byo ari gukora byose akarushaho gutumbira, akavuga ariko ndashaka umugisha kuri uno munsi. Haleluya. Ndashaka yuko nanjye uyu munsi uwo munsi wihirwe wo kugendererwa nawe. Haleluya. Ubwo Kristo azaba aje gucyura itorero, ubwo azaba amanutse ahagaze ku bicu, marayika ngo azavuza impanda mu birere bine, ngo abantu bose bazumva iryo jwi, ngo kandi ngo bazaba barasinziriye, nibo bazabanza kumva iryo jwi, nibo bazabanza kumva iyo mpanda, ngo maze ngo baherwe ngo bazuke. Haleluya. Ngo maze ngo igufa ryose risange iryaryo. Haleluya. Igufa ryaryo risange iryaryo. Haleluya. Ntabwo igufa ry'umutwe rizasanga iry'ikirenge, oya. Amina. Kuko n'Imana izabivuze ngo amagufa yose yongera asanga yaryo. Haleluya. Hari igihe kizagera abantu b'Imana bakongera bagahura. Yesu natuyereye. Bakongera bagahura, bakongera bakibukiranya ibyo ku migezi y'i Babuloni, bakongera bakibukiranya iby'urugendo, bakongera bakibukiranya bagihamagarwa. Yesu natugire neza. Ni igihe kigiye kugera buri muntu wese agatangana ubuhamya uko yabonye Imana. Haleluya. Ni igihe kigiye kugera nituvuga ubuhamya bwa ba Mose na ba Stefano, tukavuga ibyacu. Yesu natugire neza. Kandi ibyacu twabivuga tukavuga uko twahamagawe, tukavuga hagati yo guhamagarwa naho tugeze. Yesu natugire neza. Dufite ibihamya byinshi muri urugendo, kandi ntabwo bidukoze isoni, ahubwo ni ibidutera imbaraga zo gukomeza tukazagera kwa Kristo Yesu. Yesu natugire neza. Ngo maze ngo azabwira abasaruzi ngo yemwe basaruzi, yemwe bakozi banjye, nimuhambire urwo rukungu, nimuhambire aba bantu nabwirije, nimuhambire aba bantu natumyeho abahanuzi, nimuhambire aba bantu banze kureka ubusinzi n'ubusambanyi, nimuhambire aba bantu nahamagaye nkababwira mu nzozi, nkababwira mu buryo bw'ishyamba ariko bakaninira. Nimuhambire abo bantu banze kwitandukanya n'ibidatunganye, maze ngo batabwe muri ya nyanja y'akumunazo kubakomorwa. Yesu natubwire neza kandi aturegera. Dukwiriye kuba maso, kuko uyu mwanya tuba twabaye imbere y'Imana ntutubere umwanya w'imfabusa. Haleluya. Ahubwo ukaba umwanya wo kugira ngo udusunikire kuri Kristo. Haleluya. Kugira ngo na bya bindi twabonaga byadutandukanaga na Kristo, twabonaga ko byari umupaka, twabonaga ko byari inzitizi, tubisunikishe kwizera, tubisunikishe kwiringira yuko Imana ifata ibitari ikabihinduramo ibiriho. Yesu natuye neza. Amen. Hari igihe ushobora kureba mu mpande zose, iburyo n'ibumoso, imbere n'inyuma, ukareba mu miryango, mu nshuti no mu bavandimwe ndetse no mu bakomeye, ukabona nta gisubizo kirimo. Ariko ku Mana umuremyi wa byose, ku Mana ifata ibidashoboka ikabihindura ibishoboka, ku Mana yahaye Aburahamu na Sara umwana bageze mu zabukuru, kandi yamara kumwoheza ikamubwira ngo ntibajye kumutaba, nawe ntibirebeho ubwabo ikavuga ati turagiye kuko iyamuduhaye
ishobora no gufata amabuye ikayakura mu ndi mwana. Yesu natugire neza. Dukwiye kwizera, twamara kwizera tukava mu isi y'umubiri tukajya mu isi y'umwuka. Haleluya. Twamara kugera mu isi y'umwuka turatubona harimo ibintu bikomeye. Yesu natugire neza. Ndabona kubwira abantu babya ntiburiya mu isi y'umwuka, iyo ndi mu isi y'umwuka ndabwira abantu ngo nta mpanuka y'indege ishobora kuba ngo abantu barokoke, ariko nkababwira nti indege ishobora gukora impanuka mu kirere nk'aba muzima. Yesu natugire neza. Kubera yuko ni mu isi y'umwuka, nkabwira abantu babwira nti kiriya kimodoka kindi gishobora kunyura hejuru kikansiga kubera yuko ni mu isi y'umwuka. Hari uburyo mba nabikuriye nkavuga nti uko byamera kose niba Imana hari ijambo yamvuzeho kandi ikabizi neza yuko hari ibyo ntari nakora, igomba kunyimana. Yesu natugire neza. Biriya byose rero bituzengurutse, bariya baza kuramuka mu gitondo babasuhuza, nyamara hari ibyo baraye batongereye impande zose, baje kureba ko mwapfuye, hanyuma bagasanga mwese ngo mwaramutse muri amahoro, mukavuga ngo turi amahoro. Hari abataje kubera urukundo, baje kureba ko byabatwaye, ariko Kristo akaba yatanze ingabo nyinshi zigapfa kubera yuko imbere hari ibyo dusaga gukora. Yesu natugire neza. Pawulo ijwi rimugeraho ribwira ab'Ikireti ngo yewe bantu b'Ikireti, ngo icyatumye Imana ibasigaza si uko mwarushaga abandi gukiranuka, ngo ahubwo kwari ukugira ngo mutunganye ibisigaye atunganye. Yesu natugire neza. Bene data bavandimwe, si uko twarushaga abandi gukiranuka, si no gutungana, si n'uburanga, kuko hari abo twavukiye rimwe n'abavutse mbere yacu na nyuma yacu, abo baragiye ariko twebwe turiho. Dukwiye rero gukora nk'abantu turi muri kano gahe tutazi uko imbere bimeze. Dukwiriye gukora mu gihe gikwiye n'ikidakwiriye. Ntabwo dukwiriye kugira umupaka w'aho tuvugira, ahubwo dukwiye gukomeza kubana na Kristo, dukora umurimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza, tubwira abantu ngo bihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Haleluya. Ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Naho Imana yatinda kuvuga mu buryo bwa rusange, ariko Kristo yakohereza igare kuri buri muntu wese. Yesu natugire neza. Muri Yohana mu bice 4 umurongo wa 20 baratubwira ngo igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga basenga Data mu kwino mu mwuka, bene abashaka bamusenga. Haleluya. Iki gihe turimo nitutaba amaso kiradutembera, kiratwirika. Aka gahe turimo k'inyongezo gatumye abantu benshi barushaho gushayisha. Aka gahe turimo k'inyongezo gatumye abantu benshi bagenda bigaragura mu byaha, ariko dukwiriye gusengera Data mu kwino mu mwuka. Abasogongeye kuri Kristo Yesu, mwirinde mudatembanwa n'inkubi y'umuyaga, kuko inkubi y'umuyaga ni nyinshi ndetse n'indoha ni nyinshi azatwaye abandi nawe zagutwara. Ariko usabe Kristo kugira ngo agufate, kuko uramutse umufashe wananirwa ukamurekura, ariko Kristo afashe ntabwo ajya murekura. Haleluya. Dufatwe na Kristo kuko ari we w'izima ryanzwe n'abo batariko ku Mana ryahindutse rikomeza imfuruka. Yesu natugire neza kandi yongere atwubake bundi bushyashya, atwubake kuruta yari we Kristo. Haleluya. Kandi namara kutwubaka tuzabasha kugira itandukaniro hagati y'abandi batizeye. Yesu natugire neza. Nubwo hari abaturwanya benshi tugendana ndetse tugakorana, ariko tugomba gutegereza umusaruzi akazaza kwirobanurira. Dukwiriye gukomera tugatsiranuka, tukera imbuto zikwiriye abihane, kuko Kristo ntabwo yigeze ahamagara abakiranutsi gusa, ahubwo yahamagaye intama yari yazimiye. Yesu natugire neza. Kandi igituma nk'uyu murimo, nk'uko ari amasaka yamenanye n'urukungu, igituma uyu murimo tuwukora neza, hari abantu bakora nta ngororano bafite,
ariko bakadufasha muri urugendo. Nk'uko ubukwe abandi ubukwe n'umugeni, ariko hakabaho n'imerekeza. Njye nshobora guhimbaza njyenyine, namara guhimbaza njyenyine simfashwe neza, kubera ko nta bantu bari kumpereza amashyi, kubera ko nta ndi kumva amajwi, ariko bakaza bakamfasha. Yesu natugire neza. Rero mu nzira zose, mu buryo bwose bwo gukorera Imana, hariho abantu bakora bafite ingororano, hakaba n'abaherekeza. Ibyo rero tugomba kubana, ariko bene data tuzirinde kugira ngo tutazabaherekeza abandi. Haleluya. Duharanire twese kugira ngo tuzabone ingororano izo Kristo yasezeranije abamukunda. Haleluya. Duharanire kugira ngo ubwo Kristo azabashe aje kurobanura, aje gutoranya, buri wese azabona ingororano z'abahiriwe, z'abakoze neza. Izina ry'Imana yacu nihabwe icyubahiro. Iki gihe turimo, buri muntu wese arebe uburyo abanye n'Imana, yongera atekereze uko yahamagawe, yongera atekereze aho bari kugenda na se ntabari kumucumuza. Wowe ntutinde ku bantu, ahubwo utinde kuba guhamagaye. Cyakora niba warahamagawe n'umwana w'umuntu, umenye ko nta ngororano ufite, ariko niba warahamagawe na Kristo, tinda kuri Kristo kandi utindane nawe. Haleluya. Ibyo ubona byose bidashoboka, ibyo ubona byose bikomeye, Imana kumana byose biroroshye kandi no mutabazi. Yesu natugire neza kandi atwiteho. Iyi saha ya none y'uyu munsi, icyama buri muntu wese akongera agatekereza uko abanye n'Imana, akongera akagira uruhare, akagira ubusabane na Kristo, akarushaho gutindana na Kristo, kandi akemerera Mwuka Wera bakaba ari bagendana. Yesu natugire neza. Kuko kugendana n'abana b'abantu barasitaza, abana b'abantu bananiza abandi, ariko uwagereye na Mwuka Wera aramuheka, aramutambutsa, aramurwanirira, aramurebera, aramuvugira, akavuga ati mwana wanjye iki wigikora kora kiriya, kubera yuko niwe utumenye ibyo utamenya. Kandi impamvu abimenya nuko Kristo yavuze ngo nibyo ntababwiye, ngo Umwuka Wera azajya azabimubwira, azababwira. Yesu natugire neza. Iyo ni isezerano rero. Niyo mpamvu tugomba gufata umwanzuro, tukamenya neza yuko tugomba kuzabana na Mwuka Wera kugira ngo adushoboze. Kadusenga Imana kugira ngo Uwiteka yongera twubake bundi bushyashya, kandi adushoboze muri uru rugendo, muri ubu butayu, ahantu tugenda tunyura harimo amahwa menshi agenda tuzomba, harimo ibintu byinshi biduhiga. Uwiteka yajya abana natwe. Data wa twese, mutabazi wacu, umurengezi w'ubugingo bwacu, ni wowe tangiriro kandi ukaba n'iherezo. Muri uru rugendo harimo intambara, harimo ibyago, harimo n'amakuba, ariko ijambo ryawe ritubwira ko Mwami wadusigiye umufasha w'Umwuka Wera, ari we uzajya udushoboza guca muri ibyo byose bikomeye. Kandi wavuze neza yuko Mwami, nitugera Mwami mu mazi atemba, tuzatembanwa nayo, kuko uzaba uri kumwe natwe. Ibyo Mwami turabagabo bo kubihamya, kuko Mwami twabonaga byari bitwasa, ariko byose Mwami warabiturinze. Niyo mpamvu Mwami turabagabo bo guhamya kujya neza kwawe. Niri rya ijambo ryawe riherekeze Kristo. Ni wowe uzi Mwami byagirira ubwoko bwawe Mwami umumaro, ni wowe uzi Mwami byabwubaka, ni wowe uzi Mwami ibikwiriye imitima yabo. Uwiteka we nuriherekeze Kristo, ariko uri abangaba n'abandi bose ku mpera y'isi, kuko Mwami Umwuka uri muri twebwe agera no ku bandi. Rero ubwami bwawe nibukomeze kwamamara mu isi no mu ijuru. Icyambere ijambo kuyo kuno mugoroba, Data wa twese, rikagira ibyo ryubaka Yesu, kandi imitima yacu ikongera ikagira inzora n'inyota yo kuzabana nawe. Icyamba Data wa twese, ubwoko bwawe bwasubizwamo imbaraga. Kora ku maso ubwoko bwawe Uwiteka, bongere bitegereze
Imana n'Umwana n'Umwuka Wera bakomeze kuganza mu mitima yacu. Turinde ibitero bya Satani. Imbaraga z'Abamedi n'Abaperesi. Ibyo baduteganya n'ibyo badutongera byose. Turabinanije mu butware bwa Kristo Yesu. Uwiteka nukomeze kuganza. Uyu mugoroba w'umugisha. Kandi Uwiteka Mwami uzaduhereza ubugingo Mwami. Ubwo uzabuje guhemba itorero ntituzasigare mu irosi. Ganza rero turatuje Mwami. Nutuze kubana natwe. Tubisabye Imana mu izina rya Yesu n'ishora koze Yesu. Amen. Amen.